ndabaramutse bene data ndabaramutse mu gitondo kandi mbifuriza amahoro y'imana ndabaramutsa kuri munsi ku cy'umweru imana ikomeza ibagirire neza ibaha amahoro kandi biteho muri byose imana yo mu ijoro no kuri igaragaza mu buzima bwa benshi muri iki gihe tugezemo hareruya hareruya ndashyiramo imana ariko iduha ijambo buri munsi uko bucya ukubwira ngo ritwubake ridukuze ritiyobore muri byose hareruya iri jambo imana iduha ni ryo yabwiye yosuwa igihe muzi umunsi yari amaze kwita imbaga yari amaze gupfa kandi yari afite misiyo yo kujyana abana muri israel abana b'imana muri israel ngo abambutse abageze mu gihugu Imana abateganyirijemo ariko ihagurutsa yosuwa yari amubwira ati ibiri muri iki gitabo cy'amategeko ntukaroresheje kugamesha akanwa kayo aho ni muri yosuwa rimwe umunani ngo ahubwo ujye ubitekerezeho amanywa nijoro hareruya kugira ngo ukore ibyanditsemo ngo niho uzaba zahiwe kandi ukabashishwa byose iri jambo rero uko turyumva uko turyumva amanywa nijoro tubashishwa byose hari kuko riratuyobora hareruya hari ibyo tugomba kugera imana bivuze ko tuzageraho ariko tubikura mu ijambo ry'imana niho duhirirwa mu ijambo ry'imana hareruya niho tumenya abo turi bo mu ijambo ry'imana niho tumenya imigambi y'imana idufitiye mu ijambo ryayo nta handi wayikuye ntabwo ari umuntu wayikubwira ni mu ijambo ukamenya ko imana ibyo yibwira kugira ari byiza atari bibi imigambi igufitiye ari myiza atari bibi bivuga ko ni ukuri dufite asi honse ariyo jambo ry'imana tujye twita ku ijambo ry'imana turyige turi mva turyige turigirira inyota yo kumenya yo kurimenya hareruja kandi uko tugenda twiga ijambo ry'imana niko tugenda tumenya umwami Yesu y'isukresitu hareruja ijambo rero ushobora ko tuganira kuri mu ku cy'umweru ni ijambo rivamo muri Yohani cumi na gatatu ku murongo wa mirongo itatu na kane haravuga ngo ndabaha itegeko rishya ngo mukundane nk'uko n'abakunze mube ariko namwe mukundane uyu ni yesi wavugaga ngo ndabaha iri tegeko rishyashya ngo mukundane nk'uko nanjye n'abakunze mube ariko namwe mukundana ikintu cyo gukunda gukunda cyangwa se gukunda mugenzi wawe kenshi hari hari igihe bigora bigora kubera ko hari n'ibyo abantu bakuvuge bakuvuze hari abantu baguhemukiye hari abantu bakubabaje hari abantu wizeye hano ruya ukabizera ukaguhebukira ariko iyo umwari reka ati ''sasa muri ibyo byose'' hano ijambo ry'umwari reka ati ''mukundane'' iri ni itegeko nshyashya mbahaye nkuko nanjye nabakunze kwere ko kugumana ikintu mu mutima wawe kubera ko cyo kutababarira cyangwa se cyo kudakunda mugenzi wawe kubera ko ari ibyo yagukoreye ntago bishimisha imana bikamvuye gutya yesu nawe rero tubabariye si byose hari ibintu byinshi yirengagije kwa hari ibintu byinshi yirengagije abantu bagikora ikaba ibyirengagiza bakwakira yesu imana igahanagura ibyaha byaho byose hareruya hari byinshi aho twaciye tutazi imana mu bwijima ariko kubera urukundo urwaye dukunze kubera ko mwana ari kugenda